Reka mbanze gushimire cyane kubera umwanya ufashe wo gukurikira iki kiganiro ku nsanganyamatsiko nkubwira mu kanya katarandiranye. Nkaba ngushishikariza no gukurikira ibindi biganiro biri kuri urubuga baka amahoro niba utarabyumva cyangwa harimo ibyo utarumva. Urubuga aho baka amahoro rugamije gutanga umusanzu warwo mu kubaka amahoro arambye binyuze mu biganiro n'ubuvugizi byimakaza amahoro. Impamvu ngusaba kumva ibyo biganiro byose ikaba ari uko ibiganiro biri kuri urubuga baka amahoro bigenda byuzuzanya. Ijambo amahoro riri mu magambo azwi cyane cyane ariko yewe rirazwi byimazeyo. Burya habaho abantu b'ibirangirire nabo babazwi cyane ku isi nk'abakinnyi b'umupira w'amaguru urugero nka ba Pele, nyakwigendera Diego Maradona, Zinedine Zidane, Ronaldo, Messi, Kylian Mbappé n'abandi benshi cyane batandukanye ku buryo ntabarondora ngo mbarangize. Gusa nubwo babazwi cyane simpamya ko haruzwi kandi akabavugwa cyane amahoro. Ariko kandi ijambo amahoro reka rimenyekane cyane ni mu gihe kuko amahoro ari yacigatiye iterambere ry'ibintu byose cyangwa inzego zose harimo n'imibereho y'umuntu. Icyakoze nanone nayo akenera izo nzego zose kugira ngo nayo yimakare anarambe nk'uko bishimangirwa n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku iterambere UNDP, United Nations Development Program. Rigira riti ntihabaho iterambere rirambye nta mahoro. Nanone kandi nta terambere rirambye nta mahoro. Ariko se nubwo mvuga kuri ijambo ari kimenya bose mu byukuri rirazwi neza ku buryo abantu basobanuye icyo amahoro ari cyo mu buryo bwuzuye rwose nk'igisubizo kivunaguye kuko uza kucyumva mu kanya birambuye ntabwo abantu muri rusange basobanukiwe amahoro mu buryo bwuzuye bayazi igice. None se mu buryo butomoye amahoro asobanura iki? Kutamenya igisobanuro cyuzuye cy'amahoro bitwaye iki? Kubera insanganyamatsiko y'iki kiganiro ari igisobanuro cyuzuye cy'amahoro, kino kiganiro kirasubiza ibyo bibazo kimwe n'ibindi biri budufashe gusobanura amahoro byimazeyo. Uri kumwe na Jean Baptiste Ndabananiye. Ubaka amahoro, ubaka amahoro. Kubaka amahoro tukugezaho ibiganiro ku nzego zifitanye isano no kubaka amahoro, ubutabera, imiyoborere myiza na gahunda yo kubaka amahoro nyirizina. Nongereho ko tuzajya tuganira no ku zindi nzego cyane cyane twibanda ku kuntu zakomeza gushyigikirwa kugira ngo nazo zishyigikire amahoro arambye kuko urwego urwarirwo rwose rufite aho ruhuriye n'amahoro. Urwego rwose rushobora kubaka amahoro cyangwa rukayasenya bitewe n'uburyo rukoreshejwe. Urubuga ubaka rugamije gutanga umusanzu mu kubaka amahoro binyuze mu biganiro tujya tukugezaho n'ubuvugizi bigamije kwimakaza amahoro arambye. Kanda rero handitse subscribe kugira ngo ujye uhita ubona ibiganiro byacu. Ikindi kandi igitekerezo cyangwa ikibazo cyawe tugiha agaciro gakomeye. Uwakitwandikira muri comment. Amahoro ni ijambo rikuze cyane kuko rimaze igihe kinini rikoreshwa mu isi hose. Rino jambo ryanakoreshwaga mu no mu bihe bya kera bya mbere ya Yesu Kristo. Mu kinyejana cya gatanu mbere ya Yesu Kristo habaye intambara zizwi intambara z'Abaperesi. Izo ntambara zahanganisha ubwami bw'Abaperesi n'igihugu cy'Ubugereki mu bihe binyuranye kuva muri 502 kugeza muri 449 Yesu Kristo ataravuka. Izo ntambara zamaze imyaka irenga 50. Mbere ya Yesu babaraga imyaka basubira inyuma bitandukanye n'ubu tuyibara tujya imbere. Niyo mpamvu izo ntambara zatangiye muri 502 zikarangira muri 449. Yesu Kristo akivuka batangiye kubara imyaka bazamuka. Hahise hatangira umwaka wa mbere kuko uyu munsi turi mu mwaka wa 2021 kuva Yesu abayeho. Ngarutse kuri uyu mwaka wa 449 ziriya ntambara zarangiriyeho nakubwira ko hashize imyaka 449 Yesu Kristo akabona kuvuka. Igihugu cy'Ubugereki ntikigeze gihindurirwa izina kuko kuva icyo gihe kugeza n'ubu iki gihugu kikitwa gutyo. Igihugu cy'Ubuperesi cyo cyaje guhinduka kuko ari cyo Irani y'ubu. Ubwami bw'Ubuperesi bwose uko bwakabaye nibwo Irani iriho none.
ihana imbibi n'ibihugu nka Turukiya, Afghanistan, Pakistan, Iraq n'inyanja nto cyane kandi y'ubujya kuzimu bugufi ariyo ikigobe cya Persia. Iran ihereye mu majyepfo burengerazuba bwa Aziya, ikaba igihugu kidacanwa kana Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Israheli. Nkuko tubibwirwa n'urubuga rwo kuri murandasi www.thought.com, imbuto zabya izo ntambara zabibwe n'umwami w'abami w'Abaperesi Cyrus the Great muri 547 ubwo yigaruriraga agace kara ku Bugereki kitwa Greek Ionia. Aka gace kaje kwitwa Simuruna n'ubundi kakiri aku Bugereki. Gusa ubu ntikakitwa gutyo kandi ntikakira ku Bugereki. Kahindutse Izmir ukabura umujyi wa gatatu wa Turukiya mu guturwa nyuma ya Istanbul na Ankara. Kuva muri umwaka 547 kugera muri 502 habayeho imibanire mibi hagati y'Ubugereki n'ubwami bw'Abaperisi. Byarangiye noneho bino bihugu bitangiye intambara muri 502, intambara zabaye uruhererekane kugeza muri 449. Bikavugwa rero ko kuba izo ntambara zararangiye muri uwo mwaka byatewe n'amasezerano y'amahoro yiswe amahoro ya Kariyasi yashyizweho umukono n'ibyo bihugu. Ayo masezerano y'amahoro ya Karyas ntavugwaho rumwe n'abahanga mu mateka, kuko hari abemeza ko ayo masezerano yabayeho abandi bo bakabihakana. Ababyemeza bakavuga ko yanitiriwe Karyas umutegetsi w'inararibonye mu bya politiki n'umukire w'umunyatene wayoboye ambasaderi b'abanyatene bari bahagarariye Ubugereki mu biganiro by'amahoro nk'uko bivugwa n'urubuga rwo kuri internet bruminate.com. Cyakoze nubwo aba bahanga mu mateka batemeranya kukubaho kwa masezerano, byibuze bemeranya ko ari ukuri ko habaye ihagarara ry'izo ntambara muri iki kinyejana cya gatanu mu hagati mbere y'ivuka rya Yesu Kristo, ni ukuvuga mu mwaka wa 449. Ndizera ko byibuze waba wumvise ko amahoro ari ijambo rimaze igihe rikoreshwa. Ubundi amahoro akaba ari ikintu gikunze gushishikaza ikiremwa muntu kuva muri ibyo bihe bya kera kugeza n'uyu munsi, nk'uko tubibwirwa na kaminuza yitwa University of Peshawar yo muri Pakistan. Ikaba ari imwe muri kaminuza zikomeye kandi zimaze igihe muri icyo gihugu, kuko yashinzwe mu 1950, ikomotse ku ishuri rya Islamia College ryashinzwe mu 1913. Iyo kaminuza ivuga ko amahoro ariyo ntego cyangwa indoto ihambaye kurusha izindi buri wese aba yifuza kugeraho. Ibi bikabyongera gushimangira ko amahoro ari indoto byanze bikunze yatangiranye n'ikiremwa muntu. Ino kaminuza ivuga ko mwene muntu yamye ahirimbanira amahoro yifashishije uburyo bwose bushoboka. Kugeza uyu munsi amateka ya muntu mu buryo umwe cyangwa ubundi ngo yabaye ayo guhiga amahoro. Ibi binashimangirwa n'umushakashatsi akaba n'umwarimu muri kaminuza ya Hawaii RG Ramel, uvuga ko amahoro ari indangagaciro zishyirwa hejuru kurusha izindi, ndetse ko ari indangagaciro y'ikirenga kuri bamwe niba atari bose. Nyamara ariko nubwira ijambo amahoro rikuze cyane rwose, ndetse umuntu akaba atatinya kuvuga ko ryaba rimaze igihe nk'icyamwene muntu riragoye kurisobanura. Ikindi kandi abantu ntibarifata kimwe. Ibyo ngo bikaba ari ingorane ikomeye mu kubaka amahoro arambye. Ubushakashatsi bwa Oshdi Herafi wo mu ishami rya filozofi muri kaminuza ya Kelania mu gihugu cya Sri Lanka, bufite umutwe w'amagambo y'icyongereza A Critical Analysis of Positive and Negative Peace. Iryo jambo peace risobanura amahoro. Tugenekereje mu Kinyarwanda rero, positive peace twavuga ko ari amahoro yuzuye, mu gihe negative peace ari amahoro y'igicagate cyangwa y'igice. Ano mahoro yuzuye positive peace cyangwa pe positive mu Gifaransa, uwashaka yanayita perfect peace mu Cyongereza pe parfaite mu Gifaransa. Ubwo negative peace pe negative mu Gifaransa yanakwitwa imperfect peace mu Cyongereza pe imperfaite mu Gifaransa. Ubundi jambo imperfect, imperfait, iyo urikoresheje ku kintu biba bisobanura ko icyo kintu cyangiritse, gifite ibibazo, ingorane cyangwa gifite ibyo kibura. Ubwo rero imperfect peace ari byo negative peace, akaba ari amahoro arimo ibibazo, ingorane, afite ibyabura kugira ngo amahoro yuzuye. Mbese aba ari amahoro ariko yangiritse ukuntu. Hagati aho nkubwire ko kuva dutangiye kuvuga amahoro yuzuye na y'igicagate, twari dutangiye inzira yo gutanga igisobanuro cyuzuye cy'amahoro. Umutwe w'iriya nyigo ya Health, A Critical Analysis of Positive and Negative Peace, ukaba ushatse kuvuga isesengura ryimbitse ry'amahoro yuzuye n'amahoro y'igice.
navuze ko Herath ari umwishami rya philosophy. Iri jambo ry'icyongereza philosophy, philosophy mu gifaransa, rikomoka ku ijambo ry'ikigereki philosophia. Risobanura urukundo rw'ubwenge, love of wisdom mu cyongereza, amour de la sagesse mu gifaransa. Hari n'abavuga kuri no jambo rivuga ubucuti bw'ubwenge. Gusa wavuga urukundo rw'ubwenge, wavuga ubucuti bw'ubwenge, n'ubundi waba uvuga ikintu kijya kuba kimwe, kuko ubucuti n'urukundo bifitanye isano rya hafi. Ikindi kandi byombi birashushanya uguhihibikanira ubwenge n'ubumenyi mu by'ubuzima bwa muntu. Iyo n'icuti y'umuntu koko uwo muntu mufitiye urukundo byanze bikunze. Ubundi igisobanuro cy'ijambo ubwenge sagacity cyangwa wisdom mu cyongereza kikaba ari ukubusobanukiwe, ugira ibitekerezo bizima, ukanafata ibyemezo bizima nyuma yo gutekereza, gusesengura no kwitondera buri kintu cyose gifiteho gihuriye n'icyo cyemezo cyangwa umwanzuro ufata. Ubwo ishami rya philosophy ryigisha ibintu rusange by'ingenzi mu buzima birimo imibereho y'abantu n'ibintu, ubumenyi, amahame y'imyitwarire, indangagaciro n'imyizerere bizima byakayoboye imyitwarire ya muntu, ugutekereza gufasha umuntu gufata icyemezo, ururimi, inyurabwenge, ukwibaza cyangwa gushidikanya ku kintu runaka, gusuzuma ishingiro ry'ikintu runaka, impamvu cyangwa ibitekerezo bishingiye ku bimenyetso bigamije guhindura imyumvire, imitekerereze, imyitwarire n'imyizerere y'abantu, no gusobanura ibintu mu buryo bukurikije gahunda. Mbese bijyanye n'amahoro n'amakimbirane biri mu byo iri shami ryigisha. Inyigo ya Herath ikabivuga ko amahoro peace ari ijambo rito ariko rifite igisobanuro kigari cyane kurusha uko abantu babitekereza. Ubwo bushakashatsi buvuga ko amahoro ari ikintu cyumvwa nabi byimazeyo muri iki gihe. Ubukongeraho ko buri wese afite imyumvire ye bwite ku mahoro, kandi ko ari agace gato gusa k'iyo myumvire kajya kwegera igisobanuro nyacyo cy'amahoro. RG Ramel n'ubundi akaba yunga mu ry'ubu bushakashatsi kubera ko agira ati, twemeranya gake ku cy'amahoro ari cyo, igisobanuro cy'amahoro cyamamaye kikaba ari ukuba nta midugararo, ibikorwa by'urugomo cyangwa intambara, igisobanuro gikomoka mu burengerabuzuba bw'isi. Mbese icyo gisobanuro kivuga ko ahantu haba hari amahoro iyo hatari ubwumvikane buke bushyamiranyije abantu cyangwa butuma bashwambagurana, ntihabe ibikorwa by'urugomo cyangwa intambara. Gusa icyo gisobanuro si cyo. None amahoro yaba ari iki? Ubundi kugira ngo umuntu asobanukirwe amahoro mu buryo bwuzuye bimusaba kubanza gusobanukirwa ingeri zayo arizo amahoro yuzuye n'ay'igice, positive peace na negative peace. Ikaba ariyo mpamvu nakubwiye ko ubwo twavuga ku mahoro yuzuye n'ay'igice hagati twari dutangiye inzira yo gusobanura amahoro byuzuye. Mu yandi magambo, udasobanukiwe izo ngeri zombi z'amahoro ntiwaba mu by'ukuri usobanukiwe amahoro byuzuye. Bwa bushakashatsi bwa Herath nabwo bushimangira ko amahoro asobanuka ku muntu byuzuye yasobanukiwe icyo amahoro yuzuye asobanura n'icyo amahoro y'igice asobanura. Ubwo bushakashatsi buvuga ko ari ngombwa ko abantu basobanukirwa amahoro mu buryo bwuzuye kugira ngo banabashe kuyashyira mu bikorwa cyangwa kuyashyigikira mu buryo bwuzuye. Buno bushakashatsi buvuga ko gusobanukirwa amahoro ari ikintu cy'ingenzi cyane, kuko ngo bitabaye ibyo umuntu yajya ahimba amahoro akurikije uko ayumva. Bukagira buti, iyo umuntu asobanura ikintu kitumvikana biragorana kugishyira mu bikorwa. Niba abantu badasobanukiwe amahoro bizagorana kuyashyira mu bikorwa no kuyubaka ngo arambye. Bivugwa kwenshi ku ijambo amahoro rikoreshwa kenshi cyane kandi rikangizwa, ribura igisobanuro kinyuza abantu kwiyumvisha no gukurura amahoro mu bitekerezo nabyo bikagorana. Mu bushakashatsi bwe Herath avuga ko amahoro yuzuye rero ari ya mahoro ya nyayo, ya mahoro y'ukuri arambye, yubakiye ku butabera bwa bose, yuzuye ibikorwa byo kuzahura imibanire izira makemwa iyo yajemo ikibazo no kuyibungabunga ubudahagarara, inzego zifasha abaturage bose kwihaza mu bintu nkenerwa bituma bagira ubuzima bubanyuze, na politiki zo gukemura amakimbirane mu buryo bwubaka. Ibi Herath ahanini abishingira ku banditsi n'abashakashatsi mu byerekeye amahoro n'amakimbirane bakomeye banyuranye barimo umukambwe w'umunyanoruveje w'imyaka irenga 90 kuri ubu John Galtung. Uyu arazwi cyane mu byerekeye amahoro n'amakimbirane kuko ari wese w'ubushakashatsi ku mahoro, amasomo y'amahoro n'amakimbirane, peace and conflict studies mu cyongereza, yigishwa muri za kaminuza zitandukanye ku isi kuri ubu.
Herathi ashimangira ku bitekerezo bya Muzehe Galtung aringira kamaro cyane ku mahoro. Umwanditsi akaba n'umushakashatsi byerekeye amahoro n'amakimbirane Temps Gen Tarihun avuga ko Galtung asobanura ko society ifite amahoro yuzuye ari ya society irangwa n'ubwiganze bw'ubutabera, imibanire myiza n'ubwumvikane, uburinganire bwa bose imbere y'amategeko no kuba nta hohotera ry'inzego n'umuco riba muri iyo society. Ihohotera ry'inzego rikaba ari ihohotera rikorwa n'inzego runaka aho zifutse abantu uburenganzira runaka, mu gihe ry'umuco ari rikorerwa abantu runaka bitewe n'uko umuco wo muri iyo sosiyete ubishyigikiye. Ibyo bishimagirwa nanone na Herathi muri bwa bushakashatsi bwe. Avuga ko amahoro yuzuye ari uruhurirane rw'ibintu bitandukanye bigira icyarimwe uruhare mu guha umutuzo abantu, nk'imibanire myiza n'ubwumvikane, ubutabera no gufata abantu mu buryo bukwiye kandi bungana. Herathi akomeza avuga ko amahoro yuzuye azamo ikurwaho burundu ry'impamvu muzi z'intambara, ihohotera, akarengane no kuba sosiyete yiyemeje gukuraho izo mpamvu karande z'intambara, ihohotera n'akarengane. Mbese Herathi avuga ko amahoro yuzuye ari uruhurirane rw'ubuzima bwose. Ibyo bisobanura ko amahoro yuzuye ari uruhurirane rw'imyumvire, imyitwarire, ibigo n'inzego bigize ubuzima bwose bwa sosiyete, biganisha kuri sosiyete yuje amahoro iyo bikomejwe bigahama. Amahoro y'igicagate cyangwa y'igice yo akaba ari amahoro adafite ubutabera, aho akarengane kaba ariko kiganje, hari abantu bavutswe uburenganzira kandi nta mpamvu ifatika. Ngize nti nta mpamvu ifatika kubera ko hari ubwo uvutswe uburenganzira runaka kubera impamvu kandi yemewe. Urugero, iyo ukoze icyaha ugafungwa, hari uburenganzira ubuvukijwe, ariko nta wavuga ko warenganyijwe mu gihe icyo cyaha waba wagikoze kandi ukagihamywa n'urukiko. Kubera ko urukiko rushingira ku mategeko haba yaratowe akemezwa, ubwo iyo mpamvu yo kukuvutsa uburenganzira bwo kwidegembya no gukomeza ibikorwa byawe muri sosiyete yawe iba ifite ishingiro. Ahantu havuga ko hafite amahoro y'igice, iyo nta ntambara n'ubundi buryo bwose bw'amakimbirane magara arimo urugomo biri aho hantu. Ahantu hari amahoro y'igice hashobora kuba hadafite amakimbirane yamaze guturika ngo ajya habona, ariko haba hari umwuka mubi ubiriramo hasi mu ndiba utaratutumba hejuru, ubu buri mbarutso ngo usandare hejuru no hanze. Nigeze kuvuga ku gisobanuro cy'amahoro cyamamaye ari ukuba nta midugararo, ibikorwa by'urugomo cyangwa intambara, kandi ko gikomoka mu burengerazuba bw'isi. Uburengerazuba bw'isi burimo ibihugu by'ibihangange byateye imbere nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibyo mu Burayi nk'Ubufaransa, Ubwongereza n'Ubudage. Ubundi ibyo bivugwa na wa mushakashatsi R.G. Ramel. Avuga ko icyo gisobanuro cyonyine kitari cyo kuko ngo kidahagije mu gusobanura amahoro. Avuga ko amahoro arenze ibyo. Avuga ko amahoro asobanura ubwumvikane n'imibanire myiza. Yongeraho ko amahoro anasobanura umutuzo, icyo mu burasirazuba bw'isi mu bihugu byo muri Aziya nk'Ubushinwa n'Ubuhinde bita amahoro yo mu mutima. Cya gihe uba wumva nta kintu kiguhangayikishije cyangwa kiguteye impungenge. Cya gihe uba wumva utuje mu mutwe. Ramel nawe ashimangira ko amahoro nyayo agomba kurangwa n'ubutabera kuri bose no kuba nta ntambara cyangwa ibikorwa by'urugomo. Igisobanuro cy'amahoro nk'uko gitangwa n'umuryango mpuzamahanga utari wa leta ukora muri gahunda zo kubaka amahoro International Alert, ntikinyuranya n'igisobanuro gitangwa n'abo bahanga twifashishije mu gutandukanya amahoro yuzuye na igice. Uno muryango usobanura ko amahoro ari igihe abantu babasha gukemura amakimbirane yabo batitabaje ingufu, ihohotera, urugomo, ahubwo bakabasha gufatanya kunoza ireme ry'imibereho yabo. Icyo gisobanuro kikaba gihuye n'icy'amahoro yuzuye. Ubaka amahoro, urubuga ubaka amahoro rugamije gutanga umusanzu mu kubaka amahoro binyuze mu biganiro tukugezaho n'ubuvugizi bigamije kwimakaza amahoro arambye. Kanda rero handitse subscribe kugira ngo ujye uhita ubona ibiganiro byacu. Ikindi kandi igitekerezo cyangwa ikibazo cyawe tugiha agaciro gakomeye. Uwakitwandikira muri comment. Reka nongere ngushimire cyane kuba wakurikiye iki kiganiro ukakirangiza. Nubwo twifashije zirangiriye,
ebyiri z'amahoro mu gusobanura amahoro. Igisobanuro cyuzuye cy'amahoro ni cy'amahoro yuzuye. Twifashishije amahoro y'igice kugira ngo tubashe gusobanura amahoro byuzuye. Cyakoze nk'uko bari abahanga babivuga, biragoye kubona ahantu ku isi haba hafite amahoro yuzuye ijana ku ijana. Haramutse hari haba ari paradiso. Cyakoze ibihugu biba bigiye birutana mu byerekeranye n'amahoro. Igihugu gishobora kuba gifite amahoro y'igice, ikindi kikaba kidafite ayuzuye ijana ku ijana, ariko nanone kikaba kikirenze, wenda kiriho ku rwego rwa 90%. Urabeho, wari kumwe na Jean Baptiste Ndabananiye.